Ikintu kiri kuzenguruka kuri izi mbuga nkoranyambaga ni iyi nkuru. Monetiza izi mbuga nkoranyambaga kuki ugomba kwita undi muntu w'ahandi kugira ngo ukore amafaranga atari umunyarwanda? Ikibazo ni iki? Niki ngo tugikemure? Ibi ni ibintu bine u Rwanda rusabwa kugira ngo monetization yemerwe mu Rwanda ku rubuga rwa YouTube. Ikintu cya mbere u Rwanda rusabwa, isoko rikomeye ryo kwamamaza, advertising market. Aho ibigo byinshi byo mu Rwanda byakoresha Google Ads, aho kampani nyinshi mu Rwanda zikomeye zishyira amafaranga menshi mu kwamamariza kuri Google. Icya kabiri, strong economics cyangwa se ubukungu buhamye, aho ibigo bikomeye cyane bigomba kujya kwamamaza. Icya gatatu, iyo aba viewers ari benshi cyangwa se abareba video ari benshi kuri YouTube, ibyo nabyo bishobora gutuma YouTube iza guhemba mu Rwanda. Ubwo ni ukuvuga ngo kwinjiza views nyinshi ku munsi kuri YouTube bishobora gutuma u Rwanda rwemera. Icya kane aricyo cya nyuma, amategeko asobanutse ku musoro, digital payments cyangwa se international money transfer, aho amafaranga kuyoherezanya ku buryo mpuzamahanga biba byoroshye cyane. Wakibaza ati u Rwanda rukimara kubyuzuza ni iki kizahita gikurikiraho kugira ngo abari mu gihugu babone amafaranga menshi? Ni ibi bikurikira. Icya mbere ni uko abamamaza baba benshi, n'ubundi abamamaza babaye benshi niyo nkomoko yo kubona amafaranga menshi kuri video uploadinze kuri YouTube. Icya kabiri ni uguteza ubucuruzi imbere bukorerwa ku ikoranabuhanga, abantu benshi bakagura online, ibi bituma icyizere cyiyongera ndetse amafaranga akiyongera ku rubuga rwa YouTube. Icya gatatu, internet ihendutse cyane kandi yihuta, abantu benshi bakajya bareba ya mavideo maremare kugira ngo watching time yiyongere, ibi nabyo bituma amafaranga yiyongera. Icya kane, ntari upload cyangwa se icyo bita reuse kigaragaye kuri account yawe. Reuse cyangwa se upload ni igihe wafashe video y'undi muntu ukayishyiraho ariko ntibakorege copyright. Iki kiraba kiri kumwe n'ikindi bita copyright. Iyo bagufashe copyright biba bisobanuye ko uri igisambo cyuzuye. YouTube nta nubwo igenekereza ivuge ngo uyu ni umuntu washatse kwitiza video y'undi muntu, uba uri igisambo cyuzuye, uhanwa uzuru. Icya gatanu, aba creators ba YouTube bakaba bazi ikintu bita retention. Retention ni igihe wagumanye aba subscribers bawe nibuze 50% igihe kirekire cyane. Ibi biri kumwe n'ikindi bita thumbnail nziza. Iyo ufite thumbnail nziza cyangwa se ya foto iranga video yawe nziza, nabyo bituma ubasha kubona views, ndetse izo views arizo zituma ubona amafaranga menshi cyane. Ushobora kubitekereza ati ese u Rwanda ni urwa kangahe muri East Africa mu bihugu byinjiza amafaranga menshi kuri YouTube? Ngiyi list ibikwereka byose. Igihugu dusanga ku mwanya wa mbere ni igihugu bita Kenya. Iki gihugu nicyo gifite abantu benshi bareba video kuri YouTube, iki gihugu nicyo gifite abantu benshi bamamaza kuri YouTube, iki gihugu nicyo cya mbere muri East Africa. Igihugu cya kabiri gikurikiye ni igihugu cyitwa u Rwanda. U Rwanda rufite abantu benshi bakoresha YouTube, rufite aba viewers benshi kuri YouTube, ndetse n'abamamaza burya ni benshi ugereranyije n'ibindi bihugu bigiye gukurikira. Igihugu cya gatatu ni igihugu cyitwa Uganda. Uganda iri munsi y'u Rwanda ho gatoya. Igihugu cya kane nubwo gifite ibyamamare bikaze cyane muri East Africa ni igihugu Tanzania. Burya igihugu Tanzania kuri internet kiri hasi y'u Rwanda, ndetse no kuyikoresha kiri hasi y'u Rwanda. Igihugu cya gatanu ni Burundi. Burundi buri munsi y'ibihugu byose mweretse hejuru, ariko burya nabwo bufite agahugu burusha. Igihugu gitsindiye umwanya wa nyuma ni igihugu bita South Sudan. Cyo gifite internet iri hasi, gifite imikorere mike kuri YouTube ugereranyije n'ibindi bihugu navuze hejuru. Ushobora kubutekereje ati umva juru da, wongwirekende siri muri East Africa. Nibyo iri muri East Africa, ariko ubuda ushonjishu zaza nyitwaye amakuru ku buryo burambuye, ku buryo uzamenya kuva mu mizi kugera mu menyo, aho uzamenya byinshi kuri yo ku bijyanye n'imikorere yayo kuri YouTube. Ndabashimiye cyane. Njye nitwa Olivier. Wowe kanda subscribe kugira ngo utazacikwa. Imana ibane namwe.